Nuwanje atangiye agana ku saa 6 z'amanywa aho polisi yagejeje gutuma n'ese kugira ngo ibe yabashoboka inkongi ariko bitanga bikaba by'ubusa bamwe mu baturage baganiye natwe bavuga ko iyi nkongi yabereye muri restaurant ngari n'ibyatutse kuri gaze yari irimo kwifashishwa mu guteka oya ni wa mukoga w'umusilamu kazi yakorera kandi nuko nyene gaze yazanye bibazo nuko nyene tugufasha kuzima kandi se nk'ibindi n'iki amaze Ah, bintu byinshi cyane. Kubera ni restaurant umva ko igaburira abantu bose nubundi bintu byinshi byafite akamaro agaciro yashyiriremo. Oya, izina nabise. Sa tugufasha kuzima gusa. Ndacyari mu kazi kapi. Ndacyari mu kazi biretse turi kuzima. Nuko bora ngo twe tujye kumva tubona abantu bari babarahurura. Turege dusanga umuriro wafashwe rwose ntabwo tuzi igitere manuka. Ako kigaragara cyo hari harimo restora mara hasi harimo restora yabiteye ashobora kuba gaze yaturitse nta wamenya mu hasi harimo abateye ntabwo ari abateye baba babiteye harimo restora hari niyiteye no mano kumuriro wari ukomeye cyane ra umuriro wari ukomeye cyane biteye ubwoba wowe ntabwo wabyumva hari hari umuriro uteye ubwoba Polisi yari hepfo izimya ntabwo bari bazi uko bimeze bashobora kuba bategereza ko umuriro wahereye hepfo ahubwo wiyongera kuzamuka haruguru cyane nicyo cyateye cyatumye bazamuka baza kuzimya bahereye hano inyuma mu ngundi zinzu n'iyi nzu turiho iba yafashwe polisi icyiza cyane ni uko yagerera igihe kandi rwose kuva na kera polisi ni yacu rwose yagerera igihe muri make iyo utinda gatoya n'iminota 20 yari iburaho n'inzu ikabifashwa urabona hariya urabona ari amadirishya reba hari kizimya moto noneho hari ahaturikaga biba biri byo hejuru ari amashashi ubona ko yatangiye gufatwa ni ukuvuga ngo ari amashashi yari atangiye gufatwa habura gato ngo isatire resitora yo hejuru na ziriya mbaho zigahita zifatwa iyo zimara gufatwa hari hose hari kuba hangiritse nayo inzu yose yari gufatwa muri make turashimira polisi kuko ikoze ubutabazi bukomeye cyane ubutabazi bukomeye inyubako igitangira gushya nta minota 30 ishize kizimyamoto itarahagera nabwo nuko abo bambutiyaje hano inyuma gutya Mateusi abizi umuhanda wabo bari bambutiyaje amasaha aho ubundi yari kuhita inahagera n'iminota 10 itarashira rwose gusa ikiriho n'abaturage babigizemo uruhare bafasha ubutabazi bwa polisi kuzamura igitiyo kuko ni biremeye cyane twakoze ishoboka byose kugira ngo uyu muriro tuwuhashye ariko urabona ko umuriro wagabanyutse kuko hano ufite videwo umuriro urimo waka cyane hatangiye gusasanga he mu mwanya mu mwanya ni minota 30 nende umutayeri nkoreramana mu gikari nyetwe twicaye tujya kumva ibintu nyine hejuru biraturitse cyane abantu bamanuka birukanka nyine turebye hano hejuru dusanga ni inda irimo gushya twe twaketse ko ari iyacu ihiye hejuru ebwo duketse ko ari gaze ituritse mano muri ngaru kuko hano harimo resitora ku bw'amahirwe nta muntu wigeze atakariza ubuzima nk'uko abaturage babitangaza ariko ubwo twahageraga n'ubusanzwe umuriro wari ugikomeje kwaka abaturage hirya no hino batuye urukendero ariko polisi iri gutera hirya no hino kugira ngo ibe yabasha rwose iyi nkongi kugeza kuri ubu icyaba cyateye inkongi ntabwo cyari cyatangazwa ndetse n'ingano y'ibyatikiriye muri iyi nkongi icyifuzo cy'abaturage basaba ko amaresitora y'abakorera mu matara atandukanye mu mujyi wa kigali yakabaye akurwamo mu rwego rwo kwirinda inkongi nk'izi ndetse zatuma n'abaturage bahatakariza ubuzima kandi urabizi yuko nyine mu mataje yose ari mu mujyi wa kigali ntarazanye uwo munkunda amahoro hagiye haba inkongi byatewe na gaze gaze bagenda banazivuza ariko ikintu twe dusaba ubutabazi ni uko gaze bazica mu mataje resitora zikora mu mataje harimo n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi harimo abatayeri hasi inyubako yose ni abatayeri hasi ni ubucuruzi bw'ibikoresho bya elegitoronike hejuru gaze urumva ntabwo byajyana amakuru y'iyi nkongi yaturutse mu mutwe rwa gatatu muri iyi nyubako ya Ndaru yaje gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sylvestre Twaje Amahoro aho ashimangira ko iyi nkongi yaturutse kuri gaze yari irimo kwifashishwa muri resitora ngo ariko ku bw'amahirwe ntawakomerekeye yemwe nta n'uwahatakarije ubuzima murakoze ni inkongi yabaye mu masaa 6 ashira saa 6 n'igice
yabereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Kiyovu. Inkongi rero yabaye iturutse ku iturika rya gaze bakoreshaga muri restora. Inyubako ya Ndaru rero yafashwe ku gice cyo hejuru ahabera restora. Kubw'amahirwe nta muntu wakomerekeyemo cyangwa ngo aburire ubuzima. Niyo mpamvu rero dusaba abantu yuko bakwiye kujya bitwararika cyane cyane abakoresha izi gaze, muziko ishami rya polisi rishinzwe kurwanya inkongi no n'ubutabazi ryagiye ryigisha abantu uburyo gaze zikoreshwa n'uburyo bakwiye kugira kuba bakwirwanaho mu butabazi bw'ibanze igihe habaye inkongi y'umuriro. Tuributsa abantu rero ko bakwiye kujya bagira ibikoresho by'ibanze birimo kizimyamwoto aho bakorera, haba mu mazu manini ndetse no muri za resitora, bakaba bagira n'umucanga cyangwa umusenyi igihe habaye inkongi y'umuriro, hakabaho gutabaza mu buryo bwihuse ariko bafite na bya bikoresho by'ibanze bije bashobora kwifashisha mu buryo bwo kuba bazimya inkongi z'umuriro. BTL TV mu nyubako ya Ndaru ahibasiwe n'inkongi iturutse mu gice cyo hejuru. Ndindahiro Valensi ni nyuma y'inkuru BTN TV yabagejejeho y'abaturage baturiye kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yitwa Ruri Mining iherereye mu murenge wa Ruri mu karere ka Gakenke. Aho abari baturiye iyi kampani bavuga ko bakubitwa n'abasekirite b'iyi kampani bakabagira intere. Icyo gihe bamwe mu bo BTN TV yasanze bagifite ibikomere bavugaga ko batewe n'abasekirite b'iyi kampani babigarukagaho muri ubu buryo. Barasatura uko navuga ati musigeho bayise bazamura ibibando babafite bahita bampondagura birangira nanjye nitwe hasi andabonye ngo baseduke n'inkoni babafite bankubitishije bazamura icyuma ahita avuga ngo ahita ashaka kukinshinya mu rubafu ntabwo ndumusekirite warumfasha mu rutoki akaboko ahita amubuza ati wimwica wamujomba icyuma ngo baratwica icyuma barakikabo nari nkomeye ati baranyishe banteye icyuma ku kaboko baravuga uti nongera gusakuza tureta tugukeba ijosi ngo ceceka ngo uri guhamagara abandi ngo ubahamagarire iki noneho ubwo ngubwo ndaceceka bahise bankubita inkoni hano noneho akaboko nta n'ikintu kongeye gufata ubu ngubu nta n'ikintu nako bafataga umusatsi guke bagapfuwe. Twari tuvuye guhinga ku munsi wo kuwa gatatu noneho tubona abasekirite n'abapolisi n'umuyobozi w'umurenge n'abakomanda baramanutse. Turangije tujya kwicara impande y'ingo zacu turi kureba ibintu biri kuba. Noneho barangije baraza bafite abagabo bacu barabakubita twicaranye. Je kumukubita ubwo ngubwo tubonye ibintu bibaye ngiye nabajije umuyobozi w'umurenge. Ndamubaza ndi ko mufasha umuntu mukamukubita nta cyaha afite no kubera iyihe mpamvu. Bahise bankubita inshyi ebyiri umupolisi wari uri kumwe n'umuyobozi w'umurenge ankubise inshyi ebyiri zo mu matama nuko barangije banyambika amapingu ngo nanjye bagiye kumfunga. Narababwiye nti nubwo muri kumpohotera njyewe ibintu biri kuba ntabwo ubuyobozi bwo hejuru ubizi njyewe nzagenda njye kubivuga. Baramujyanye ubu ngubu bamujyanye transite kandi ntacyo hafite. Nyuma yuko aba baturage batanze amakuru bagaragaza akarengane kabo, kuri ubu bagarutse bavuga ko ikibazo bahuye nacyo ngo zibatera mu ngo zabo mu masaha y'ijoro ngo bashaka kubafunga ngo bitewe n'amakuru batanze. Urugero ni nk'uyu mubyeyi umaze iminsi igera kuri itatu atarara mu rugo iwe. Abantu twese twatanze amakuru tuvuga ko turengana inzego z'umutekano harimo na polisi y'igihugu barimo kuduhiga bakaturarira kugira ngo badufunge. Barimo kuduhiga batubwira ngo twatanze ngo twagiye kubatangaza mu banyamakuru ngo n'ubundi ngo bazadufunga batumariremo ngaho kugira ngo abari bo bafunga. Si igihugu yakaducungiye umutekano niyo iri kuduhiga turifuza ko mwaturenganura. Iri kuduhiga turenze nk'abantu 20. Twarahunze n'ubu ngubu nge maze iminsi 3 ndara hanze none ubu nahunze ntago nkiba mu rugo. Turifuza ko Perezida wa Repubulika rwe waturenganura kuko twatanze amakuru atari icyaha. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Gakenke adusaba ko twamwoherereje ubutumwa bugufi. Ubutumwa bugufi twamwoherereje ntiyabusubije, twongeye no kumuhamagara ntiyafata telefone yacu. Ibyatumye twitabaza guverineri w'intara y'Amajyaruguru Bwana Mugabo wa Gahunde Maurice ku murongo wa telefone atubwira ko iby'iki kibazo atarakizi ariko agiye kuba yagikurikirana. Icyakora urakoze, reka nanjye mugikore cyane n'ubwa mbere mbyumvise, reka mbaze n'umunyamakuru nyayo ariko
ubu muri iminsi niyo habaye operation yikurikirana ba ahubwo bari mu bikorwa ibyo byo kubitemewe n'amategeko ntabwo rero umuntu ubwo atanga amakuru ariwe watanze amakuru ntabwo ariwe wakurikiranwa ntabwo byabari byo. Aba baturage bavuga ko kuba inzego zisumbuye zitamanuka ngo zize zikemure ikibazo aba baturage bafitanye n'iyi kampani bo bavuga ko akenshi baba bakorana n'inzego z'ibanze ngo ibi ngibi bizakomeza kugenda bibyara amakimbirane ya hato na hato ndetse kandi na bamwe bagafungwa ngo bazira ubusa bitewe n'ibibazo bitandukanye aba baturage bagirana n'iyi kampani. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.